Ikigo Nyafurika cy’Icyitegererezo mu bijyanye no gukonjesha imiti, inkingo n’ibiribwa cyatangijwe ku mugaragaro hano mu Rwanda, kikaba kigamije gukumira ikigero kinini cy’ibyangirika bitewe no kubura uburyo bigomba gukonjeshwa. Bosco Kwizera ari kumwe na Byron Ndayambaje bagiye mu muhango wo gutangiza iki kigo. Byari byifashe bite, Bosco? Ikibazo cy’umusaruro w’ubuhinzi, imiti n’inkingo byangirika kubera ibura ry’ibikoresho bikonjesha, ndetse na bimwe muri ibyo bikoresho bikoresha gazi ihumanya ikirere, ni kimwe mu bibazo byugarije umugabane wa Afurika harimo n'u Rwanda. Umuyobozi ushinzwe indagurika ry'ikirere mu ishami ryita ku bidukikije mu muryango w'abibumbye UNEP, Ruth Zugman, asobanura ingaruka z'ibi byose. So together, I think we're poised to address these issues of food. Dufatanyije twashobora guhangana n'iki kibazo cy'umusaruro wangirika, ibiribwa byangirika n'inkingo. Niyo nzira, kuko ntajya mahitamo niba wifuza kugera ku iterambere mu isi ifite ubushyuhe burimo kuzamuka kandi nta gukonjesha, ntituzashobora kurinda abaturage bacu. Ubwo rero ASIS na Leta y'u Rwanda byarebye kure nshingiye ku biganiro twagiranye, kandi tuzemeza ko ASIS igera ku ntego zayo z'igihe kirambye. Guhuza ikoranabuhanga rinoze mu gukonjesha tubihuza n'amasezerano ya Montreal, politike y'ingufu ziboneye, duharanira kugera ku masezerano y'i Paris na gahunda z'iterambere rirambye SDGs. Mu Rwanda byari biteganyijwe ko umusaruro w'ubuhinzi wangirika uva kuri 30% muri 2017 ukagera kuri 5% muri 2024. Kugeza muri 2023 umusaruro w'ibigori wangirika mu gihe cy'isarura no kwanika, ndetse no kugezwa mu bubiko wari kuri 13.18%, ibishyimbo ni 11.3%, umuceri 12.4%, inyanya 33.5% by'umusaruro wangirika mbere yo kugezwa ku isoko, imyumbati ni 24.18%, naho 25.2% by'ibirayi nibyo byangirika hagati yo gusarurwa no kugezwa ku isoko. Minisitiri w'Ibidukikije Dr. Mujawamariya Jean d'Arc avuga ko hari amasezerano Leta y'u Rwanda yasinyanye n'ikigo Kariya Transcold akuyemo imodoka zikonjesha zizafasha mu gukonjesha umusaruro w'ubuhinzi, imiti n'inkingo mu Rwanda. Donating trucks that will help us to reach the people. Bazaduha imodoka zizadufasha kwegera abahinzi, kuko izo modoka zizaba ari zikonjesha, zizagera kure mu bice by'icyaro by'igihugu by'imisozi igihumbi. Gukonjesha si amahitamo, ahubwo ni ingenzi cyane ku mikorere myiza y'igihugu gifite ubuzima bwiza n'ubukungu bwihanganira ikirere. Gukonjesha ni serivisi y'ingenzi ifasha gukora neza neza mu isi irimo gutera imbere byihuse, kandi bitewe n'uko mu Rwanda twifuza kwifashisha ikoranabuhanga nk'uburyo bwo kuzigama ubuzima, gukonjesha ibyo byose ni uburyo bwo kwirinda igihombo. Cooling is where a life-saving tool. From different partners. Umuyobozi w'ikigo The Africa Center of Excellence for Sustainable Cooling and Cold Chain cyatangijwe ku mugaragaro, Gwiza Carol arasobanura uburyo bizakorwa. Nitwe kiraro hagati y'umuturage n'aba ngaba twasinyana amasezerano. Ni ukuvuga ngo niba ari umuturage uri mu cyaro cya hehe, inshingano zacu twe turi hano ni ukugera kuri uwo muturage, kugira ngo n'uwo muntu uri aho kuri ese kuri tere yawe ni iki twa testing. Kuko abantu benshi iyo babireba babibona mu buryo bw'ibintu bihenze, hari n'uburyo bwinshi ushobora kuba wakonjesha umusaruro mu buryo butari expensive, ariko ibyo bintu byose tukabyerekana birashoboka, ariko iyo chain turayubahiriza gute kugira ngo wa muturage nawe washyize imbaraga ze mu guhinga n'uwo musaruro awubone kandi anunguke mu buryo bw'amafaranga. Ku rwego rw'isi buri mwaka hangirika toni z'ibiribwa 526 zingana na 12% by'umusaruro wose, bishobora gutunga miliyari y'abatuye isi. Ku rwego rw'isi ibikoresho bikonjesha bikoresha gazi zihumanya ikirere ku kigero cya 7%. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.